Alleluia, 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 izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro. Turashima Imana ko yaturinze, turashima Imana ko yakurinze, turashima Imana ko tugihumeka umwuka w'abazima, duhawe umugisha ukomeye wo kongera kuzinduka tuvuga gukomera kw'Imana, duhawe umugisha ukomeye wo kongera kuzinduka tuvuga iby'icyubahiro cyayo. Imana iguhe umugisha rero wowe tuzindukanye muri zinduka uharure inzira, maze unyemerere dusengane kugira ngo iri teraniro rirangire hari aho rigushyize ndetse n'aho riguteretse. Urakoze Imana Data, urakoze Ese Umwami wacu Yesu, twongeye kugushima kuduhaye igitondo cyiza cy'umugisha, twongeye kugushima kuko uri Imana yaduteguriye umunsi mwiza. Turakwereka izinduka duharure tuzindutse, uduhe imbaraga zo guharura buri kintu cyose umwami Satani yadutambitse imbere kugira ngo tubashe kugira aho tuva ndetse n'aho tugera. Turabizi ko ibyo twifuriza atari bibi mwami, ahubwo ari byiza. Udufashe mu ijambo ryawe, mu isengesho turi busenge, buri wese ahavane amahirwe yo guharura ibintu byose, maze buri wese ave mu bwiza ajya mu bundi. Ibyo byose ubikore kwiyubahisha mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen. Imana ibahe umugisha rero, Imana ibahe umugisha kuko tuzindukana buri gitondo dusenga. Imana ibahe umugisha badukurikira, Imana ihe umugisha abantu basharinga link kugira ngo ubutumwa bukomeze bwamamare hirya no hino. Imana ihe umugisha abantu bashyigikira ministry, Imana ihe umugisha abantu badusengera. Mwese mwese ntitwagira aho tugera, ndetse n'amahirwe yacu ntiyarushaho kwaguka, ndetse n'abanyamahirwe ntitwahura nabo ntabigizemo uruhare cyangwa nawe ubigiremo uruhare. Imana rero iguhe umugisha, umurimo ukora si ubusa kandi umuhate wawe si ubusa ku Mana. Ni ukuri ndabizi ko izakugororera. Rero agira benshi usharinga iyo link kugira ngo ubutumwa burusheho kwamamara. Kora subscribe kuri wowe uje ubwa mbere kugira ngo urusheho kugenda ubona ubutumwa uko buje buri munsi, buri munsi ubugira ijambo rya buri munsi, ubugira inyigisho za buri munsi, buri munsi ugende ubona byinshi. Rero uko umunsi ugenda dufite byinshi cyane bizatuma twinjira mu yandi mahirwe, kandi ndabizi ko ubwo umwaka ugitangira tuzabona byinshi cyane. Ubwo narindi gusenga numvishe Mwuka Wera hari icyo yashyize ku mutima wanjye, nacyagisengera ariko nta ijambo ry'Imana ivuga ngo ni ukora ibyiza uzemerwa, icyiza cyose tuzakora Mwuka Wera azagishyikira. Kubera ko ari igihe cyo gusenga, kubera ko ari igihe cyo gushakashaka, kubera ko ari igihe cyo gukabakaba, kubera ko ari igihe cyo guhiga Imana, kandi tukayibona ko ijambo ry'Imana rivuga ngo nushakana umwete uzambona. Hari ijambo riri muri Habakuki rivuga ngo nk'uko imparakazi yahagira ishaka amazi, ngo niko nanjye nahagira nshaka Uwiteka. Rero turafite kwahagira dushaka Uwiteka kugira ngo tumubone, tuzageze mu mpera z'umwaka dufite ibisubizo. Rero nari natekereje ngo tugiye gukora nk'uko amasaha ari 24, dufate iminsi tuvuge, tukavuga tuti tugiye gusenga amasengesho ya mu gitondo, tugiye gusenga saa moya, tugiye gusenga saa mbiri, tugiye gusenga saa tatu, tuzenguruka amasaha 24 dusenga, kuko buri masaha afite imbaraga agenda arwana nazo. Ikindi ngiye kugisengera Mwuka Wera uko azabinyobora, nzaza tuyasengane, kuko hari abo bazagirirwa umugisha babuhokera mu masengesho ya saa cyenda, amasengesho ya saa saba z'ijoro, kuko hari benshi cyane nagiye numva bambwira ko mu nyigisho zagiye zitambuka mbere babigiraho umugisha, kandi Imana yagiye itwagurizana abandi. Hari abazagira umugisha mu masengesho ya saa cyenda z'amanywa, hari abazabohokera mu masengesho ya saa sita z'amanywa, hari abantu bazabohokera mu masengesho ya saa kumi n'imwe, mu masengesho ya saa moya, ya saa mbiri. Rero tugire buri saha, tuvuge ngo iyi saha tugiye kuyisengeramo icyumweru, tubone tuzagenda tumenya buri saha n'imbaraga, kandi buri saha na Bibiliya izagenda igira icyo ibivugaho. Abo rero turi kumwe mvuga uti twagiye, haleluya, amahirwe tuzayabona kuko tubona ko hari imbaraga zagiye zigaragara kuri buri masaha, kandi hari intambara zagiye zirwanirwa kuri ayo masaha. Niba Uwiteka aravuze ngo mu gicuku cya nyuma nzitamurura, ushaka kuvuga ngo njye nawe nidusengana mu gicuku hari ukwitamurura kw'Imana. Uwiteka niba aravuze ngo saa cyenda ngo birarangiye, hari ibintu bigomba kurangira saa cyenda. Niba aravuze ngo ni mu ijoro ry'impuhwe z'Imana, hari impuhwe z'Imana zigomba kudusesekaraho. Rero buri saha hari ibintu bizagenda abikoreka
uko tuzagenda dusenga kandi bizagenda biturushaho kugenda bitwigisha uburyo bwo gusenga dusobanukirwa uburyo bwo gusenga ikindi gusenga ni uguhoza uko dusenga n'ubundi tuzagumiza tugumiza kuko gusenga ni ugutitiriza gusenga ni uguhozaho icyo nzi nuko nitutagwisari tuzagera gute tuzasarura rero wowe mushasha turakwakiriye mu izina rya Yesu Kristo wimva mikaze uhita ukora subscribe kugira ngo ibintu byose ujye ubibona ku gihe icyakabiri wiyatureho ijambo ngo ndi umunyamahirwe haleluya wiyatureho ngo ndi umunyamahirwe nge kanaka ndi umunyamahirwe ndatura ko ndi umunyamahirwe utesha agaciro ibyakubwiye ko utari umunyamahirwe utesha agaciro ibyakubwiye ko byarangiye utesha agaciro amajwi y'abantu ahubwo wature ijambo kuri umunyamahirwe umunyamahirwe kukuza Imana uri umunyamahirwe kuko ufite amahirwe ukiriho uhumeka uri umunyamahirwe kuko Kristo ari so mu ijuru uri umunyamahirwe kuko wamwakiriye uri umunyamahirwe ku butumwa bwumvishe uri umunyamahirwe ku njye nawe tuziranye uri umunyamahirwe ko ufite abantu bagukunda yego hari abakwanze ariko hari n'abandi bagukunda uri umunyamahirwe kuko abandi bapfuye wowe urasigara uri umunyamahirwe kuko bimeze gutyo hari abandi batameze nk'uko umeze rero ukanga isi ukubita isi uyibwire ngo nge ndi umunyamahirwe izina rya Yesu Kristo Satani atinya cyane amagambo atuvamo Satani atinya umuntu uzi kwatura Satani atinya umuntu uzi guhamya haleluya uzi guhamya gukomera kw'Imana ye uzi guhamya imbaraga z'Imana ye Satani aramutinya ijambo ryo navuga ngo ururimi rurica kandi rurakiza rero ngo kandi abarukunda bazatungwa n'ibiruvamo haleluya bishaka kuvuga ngo ururimi rwawe niruza ari umuriro uzagutwikira abazimu utungwe nabo kuko uzatambuka kandi nunuza ruvuga ibyo bicantege yo uzazicika bumirwe rero uyu munsi nifuje ko hari umwuka mwuka wera cyangwa se spirit sinzi uko ariko hari umwuka mubi umwuka wera yampishuriye nshaka ko njye nawe dusenga umwuka ukunda kubaho cyane muri uku kwezi kwa mbere nibibutse ko turi mu bihe byo gusenga cyane mu bihe byo gusenga cyane mu yandi magambo ni nko guhinga cyane kugira ngo tuzabashe gusarura byinshi kandi bifatika kugira ngo tuzinjire muri uku kwezi kwa mbere dufite impamba ifatika dufite impamba ifatika nge nawe dufite impamba ubushize twaravuze ngo nicyo uhetse niki wi ufite rero uyu munsi turacyamenya murabizi ko muri zinduka tuba tugenda tumenya ibintu byose tugomba guharura imbaraga zose tugomba guharura rero kugira ngo izo mbaraga zose tuzende tuzice intege tugende tuzinaniza tugende tuzinetraliza tuzagenda tubona gukomera kwimana reka tuganire mu ijambo ry'Imana dusanga muri Samweli wa kabiri igice ni cya 22 ku murongo wa 30 Samweli wa kabiri igice cya 22 ku murongo wa 30 haravuga ngo kuko ari wowe umpa gutwaranira umutwe w'ababisha kandi ari wowe Imana yanjye impa gusimbuka inkike z'ibihome umwami Imana tugire neza muri uku kwezi turwana n'uyu mutwe w'ababisha utubuza gusimbuka inkike ejo twavuze ijambo ryitwa kwambuka ntago ndajya kure cyane ko turacyari gusimbuka hari ibintu tugomba gusimbuka mu byo tugomba gusimbuka bariyeri zose cyangwa se imipaka cyangwa se inkinche Satani n'abadayimoni wubatse imbere yawe mane itugirire neza nuvuga ngo uku kwezi kwa mbere cyane ni ukwezi Satani agerageza cyane gushyiraho inkike hano yavuze ngo kuri kuko ari wowe umpa imbaraga z'Imana zonyine nizo ziguha ubushobozi bwo kubasha gukuraho izo nkike kandi ari wowe Imana yanjye impa gusimbuka izo nkike aya magambo ndashaka kuyumve neza cyane
komuka wera yaramubwiye ngo aya uku kwezi kwa mbere ndetse na yandi mezi kugeza ngo mu kwezi gutyo kwa gatatu na mezi isi yafashe isa nkaho ibatiza kandi afite undi mwuka wihishe inyuma ngo ni ukwezi ko gukora cyane kuko ni imfura y'ukwezi ni imfura ya mezi ni ukwezi ugomba gukora cyane nitangira iyitangira ry'umuntu ari ryiza niherezo riba ryiza iyitangira ry'umuntu ari ribi rero Satani afite ukuntu aguca intege cyangwa se agutega inkike cyangwa se agutega imipaka ahere ku muryango wawe ahere ku muvukana ahere ku mugabo wawe cyangwa ku mugore wawe ahere mu kazi ukora agashyira inkike imbere yawe none ukabona haje ibintu biyenda gusa nka bya bindi n'ubundi wagize ute wanyuzemo ugasanga hari ahantu mu buzima utajyurenga hari ahantu utajyurenga rimwe na rimwe ukajya kumva munakubwira ngo aya mezi ya mbere na mezi ajya bamabi na mezi ajya bamabi abantu bavuye mu minsi mikuru abantu bavuye muri ibi na mezi y'ibihombo na mezi abantu bagize gute bananiwe ugasanga ibi byose yafasha akabatiza ariko ijambo ry'Imana naryo rikavuga ngo uko yari iri kera n'uyu munsi nikiri n'ejo nikizahora rero dufite ukuntu duha imbaraga iyo iki kintu tarakimenya duha imbaraga cyane ibyo isi yabatije n'ibyo abantu babatije ariko ni duha imbaraga cyane ijambo ry'Imana amen ku mana ntajya Imana idatanga umugisha ku mana ntajya Imana idakora ku mana ntajya Imana idakiza ku mana ntajya Imana itaruhura haleluya kuko uko yari iri mu kwa mbere nikiri mu kwa kabiri nikiri mu kwa gatatu nikiri mu kwa kane none kubera ko icyo kintu ugasanga umuntu ntashyiramo imbaraga cyane mu masengesho ntashyiramo imbaraga cyane mu byo akora ntashyiramo imbaraga kubera ko Satani yamaze gushyiraho inkike none ukazasanga umusaruro ntubaye mwiza mu minsi iri imbere kubera ko wagiye uhura na za nkike aravuga ngo ni wowe umpa gusimbuka haleluya ni wowe umpa gusimbuka inkike kuko ari wowe umpa gusimbuka uyu mutwe w'ababisha utangira gutegura bariyeri utangira gutegura inkike nkwibutse ko ibyo turwana nabyo si inyama n'amaraso nibyo mu mwuka imbaraga z'umwijima mu isi y'umwuka ziba zamaze kumenya uburyo wambutse ziba zamaze kumva amasezerano wambukanye kuko Imana ivuga kuva ukwezi gutangira kurinda umwaka urangira iyo uri gusenga Bibiliya ivuga ngo iyo abana b'Imana bashengere n'abasatani babashengere Imana ivuze ngo nzakubakira Imana ivuze ngo nzaguha umugisha Imana ivuze ngo nzakugeza kure Imana ivuze ngo nzakugira umuntu udasanzwe ibivuga mu mezi atambutse hama kuko ivuga ngo nditangira ndi niherezo yatangira igasanga iri kugendana nawe utarabasha kuzinduka cyangwa utarabasha gusobanukirwa kurwana n'umutwe w'ababisha ugenda ushyiraho inkike kuko iyo uri kubibwira na spiriti z'umwijima ziba zibyumva zitangira kugenda zishyira inkike uyu mutwe utangira gukora utangira kugenda ushyiraho inkike zituma udasimbuka aho iwanyu bananiriwe zituma udasimbuka urushako rubi rw'iwanyu bituma udasimbuka bwa bukene bituma udasimbuka bya bihombo bituma udasimbuka sinzi n'abahandi hose niba ariko bimeze ariko reka mvuga nk'aha ngaha mu Rwanda uraganira n'umucuruzi muri amezi akatubwira ati amezi ni amezi mabi ni amezi y'ibihombo ni amezi abateye ubwoba umva deja isi y'umwuka yamaze kubishakira izina yamaze yo gushyiraho inkike yuko abantu bose babizi ko ari amezi y'ibihombo ari amezi atagira icyo arimo ari amezi mabi ari amezi nta terambere ririmo isi y'umwuka ikabifata ikabigira kandi igihembwe cya mbere aricyo gihera mu kwa mbere kikageza mu kwa kane ni igihembwe cyo gukora cyane ni igihembwe cyo kwegerana n'Imana ni igihembwe cyo guhinga
kuko ameza nimo aba ubugomba kuzasarura ibyo wahinze none isi umwe kigatangira kuguca intege mu bitekerezo gatangira kuguca intege mu byiyumviro igatangira kuguca intege mu mubiri ugasanga niba ari umukozi agenda buke buke niba ari umucuruzi aragenda buke amezi nta bakiriya ntaki noneho ugasanga abantu Desa isi umwuka amaze kuguca intege iyo utabashije gusobanukirwa ngo umenye ko ari nkice cyangwa se barriere cyangwa se ibyo yagutambitse uwiteka navuze ngo ni wowe mana ibasha kumpa kubisimbuka uvuga ngo imbaraga zawe ntizabasha kubisimbuka ubwenge bwawe isi bamaze kuburoga kuburyo utabasha kubisimbuka ikirere kiba cyamaze kukunaniza kuburyo utabasha kubisimbuka ugasanga ikirere cyose cyararozwe abantu bose barasanga batekereza imwe ko isi umwuka yamaze kuroga kandi niryo tangira igihembwe cya mbere niryo tangira ry'umunezero wawe igihembwe cya mbere niryo tangira ry'ubukire bwawe igihembwe cya mbere niryo tangira ry'amasezerano yawe igihembwe cya mbere niryo tangira ryo guhinga kugira ngo uzasarure binini none isi gatangira gushyira inkike mu mutwe wawe kugira ngo ibintu utangire atangire kukumvisha ko amasengesho wasenze ari menshi ubuse wasenze mu kwa kabiri menshi ibitambo watanze ni byinshi ariko ijambo niwe rivuga ngo uko yararekera n'uyu munsi ni kari amen ni kari niba imana barayikoreraga mu kwa cumi n'abiri niko bayikorera no mu kwa mbere uko bayisengaga muri ayo mezi n'ubu niko bayisenga ni igihe ahubwo cyo kuyishaka birenze uko amezi yatambutse ni igihe cyo kugira inyota nk'uko imarakazi yahagira ishaka amazi niko nanjye nahagira nshaka Uwiteka ni igihe cyo kwahagira wumva ikimana ivuga wumva ikimana ishaka si igihe cyo kudamarara si igihe cyo kwicara ni igihe cyo kurwana ni igihe cyo gushaka amakuru ni igihe umenya ko ndi hafi mfite inda ntoya ndarya iki ndanywa iki ndambara gute nditwara gute ndavuga mu isi y'umwuka ntwite na ntoya nzabyara mu kwa cyenda nzabyara mu kwa cumi nzabyara ni igihe ukwezi kwa mbere kugera mu kwa kane ni igihe cyo gutwita kuko ari wowe umpa gutwaranira ni ukuvuga ngo umva gutwarana n'imbaraga ni wowe umpa gukorana imbaraga ni igihe cyo gukorana imbaraga mu isi y'umwuka ni igihe cyo gusenga ku manywa na nijoro ni igihe cyo gushaka imana ni igihe cyo gushaka ijwi ry'imana ni igihe reka mubwe ndashaka mbwira abacuruzi ngo nicyo gihe cyo gucuruza nicyo gihe cyo guhamya imana nicyo gihe cyo gukora mvavuze ngo ni wowe umpa gutwaranira niho ukeneye imbaraga z'imana kugira ngo utwarane urwane ukore ibidasanzwe mu minsi iri imbere mu mezi ari imbere tubone umusaruro mana ishimwe cyane haleluya mana ishimwe nari ndimo gusenga tugende kugenda mbaza imana mana niyihe myuka ikomeye turwana nabyo kuko imyuka ikomeye niyo turwana nayo none ukazasanga muri ayo mezi turagenda turwana n'utwana twayo ariko iyo ikomeye yaramaze kutujanjagura yaramaze reka mbwe ni igihe usanga hari bariyeri yongeye kwigaruka y'uburwayi hari bariyeri y'ubunebwe hari bariyeri yo kwiheba hari bariyeri y'ibihombo hari bariyeri ndahera he ndatangira nte hari bariyeri uwiga abona atazarangiza urongo wabona rutazakomera hari bariyeri yo kutangira kuvuga ngo igihe nasengeye hari bariyeri tumaze igihe kinini mu biterane ku kwezi ngiye kuryama kugira ngo abadayimoni baryamye
izo ni ninkice hmm? Oya twatanze oya nta uko kwezi nta maturo izo ni nkice twasenze 40 twase oya uko kwezi ni niropo rwose kugira ngo Satani afashe ropo muri cyagihe wowe uri kubona ropo muri cyagihe wowe ubona ko mwasenze menshi mwatanze ibitambo byinshi mwakoze cyane ugasanga nihowe yinjiye mu mubiri arashwanyaguza yinjiye mu rugo arashwanyaguza yinjiye mu bana arashwanyaguza akakwereka ko ari igihe cyo gusa nkuruhutse akakwereka ko ari igihe ubucuruzi butagenda neza kugira ngo niba wazinduka saa 3 ugenda saa 6 akakwereka ko ari igihe akazi ari gakeya cyane kugira ngo niba wagakoraga cyane ugende biguru ntege we akakwereka ko ari igihe ibintu bitari kugenda ariko mu isi y'umwuka we ntabwo ari gutuza uko niko mwuka we ramishuri we ntabwo ari gutuza ari harateza ari haraforma virus nshya mu rubyaro rwa arimo arimo arakora cyane kugira ngo uzakutane n'ibintu imbere bizaba bisa nkaho bikurusha imbaraga Imana yambwira ngo uyu mwuka cyangwa se iyi frontier tuyidetruize tuyisenye izi frontier cyangwa se iyi mipaka cyangwa izi nkike nizo umutwe w'ababisha ushinzwe kugenda utega imbere yawe imbere yawe ugatangira mu uku kwezi utega impande zose ku buryo uzagera muri ari amezi usimbuka imwe wasimbuka ebyiri wasimbuka eshatu kumvurana niwe umuntu akananirwa umuntu agacika intege kwiyiriza kumva biranze ni hahandi ugera muri ari amezi umuntu akakubwira ngo ikigeragezo kiravaho ikindi kiza kiravaho ikindi kiza kubera iki igihe wari gusenya za nkike we yazubatse ku murongo igihe wari uryamye we yarubakaga yashyiragaho bariyeri igihe utari gusenga ngo mwasenze menshi uriya mwaka yashyiragaho bariyeri igihe wagendaga gake muri business we yashyiragaho bariye we wareba areba aho uri kwerekeza agatangira kugenda atega bariyeri zituma uzagera hari ahantu waramaze kunanirwa uzagera hahandi ho gusarura waramaze gucika intege waramaze kwiyanga waramaze kwanga abantu waramaze kuzura urwango waramaze kwanga iby'Imana waramaze kwanga mu nzu y'Imana waramaze kumva urambiwe waramaze kuvuga myaka imbanye myinshi imyaka imbanye myinshi kubera iki kubera ko bariyeri yaguteza zabaye myinshi aravuga ngo ni wowe haleluya alazatoleketelegrelevo Ba Kristo bene data banyamahirwe turi kumwe iki ni igihe cyo gusenya izo nkike ni igihe cyo gusenya kugira ngo mu gihembwe cya kabiri cya gatatu tuzabe turi mu mashimwe ni igihe cyo gutwita haleluya ketelebo murabizi ko uyu mugore agisama akubita kuri cya kumva ntikemera yaryama gutya kumva wapi ikirere kiba cyamunanije cyane kiba cyageze gute kiba cyamunanije ararwaragurika aranukirwa aragira gute ikirere kiba kirimo kiramugaragura ariko abahanga mu gutwita bavuga ko indi irengeje amezi atatu cyangwa se igeze mu mezi ane atangira kuba normali kubera iki aba yamaze kumenyera situation yinjiyemo aba yamaze kumenyera ikirere yinjiyemo amen umubiri we uba waramaze kwakira neza Fuguti neza cyane uba waramaze kwakira urwo rugamba mu yandi magambo baravuze tumva uraba muri nje nanjye nkubemo ni nko kubwirinda ngumva ndi muri wowe nawe uri muri nje jambo ry'Imana ravuga ngo nuba muri nje magambo yanjye akaba muri nje saba icyo ushaka haleluya nero n'isi y'umwuka niko imeze muri nje hari icyo nasamye uyu mwaka ugitangira nawe hari icyo wasamye uyu mwaka ugitangira iyo hawe ijambo ry'umwaka urasamye iyo hawe isezerano urasamye ari amagambo batwatuye imigisha twarasamye vuga ngo ikirere gishaka
kuduhungabanya kugira ngo inda zacu zivemo kiradutega barriere umugore ufite inda umugore ufite inda asimbutse umukoki agasimbuka undi kuko inda abari ntoya ivamo bivuga ngo satani nta yindi ntwara akoresha ashyiraho barriere ashyiraho frontiere ashyiraho inkike kugira ngo uvunike ubashe kuremererwa kugira ngo inda wasamye ivemo urangiza umwaka ukiri muri cya kibazo cyangwa cya cyifuzo n'ubundi wari ufite icyahangana nacyo ni ukugira ngo arwane ni ukugira ngo akunanize akunanize ntubashe kubyara icyo wavuganye n'Imana nta yindi ntwaro ni uguhaguruka ugasenya umutwe w'ababisha jambo ryavuze ngo kuko ari wowe nta mbaraga z'amafaranga zabishobora nta mbaraga z'abantu zabishobora ni imbaraga z'Imana kuko ari wowe umpa gutwaranira kuko ari wowe umpa kurimbura kuko ari wowe umpa gusenya ugasenga uti hamwe n'Imana ndashwanyaguza umutwe w'ababisha njye hamwe n'Imana ndasenya inkike mu izina rya Yesu uyu mutwe w'ababisha ndawushwanyaguza wari uri imbere yanjye wari uri kuntegurirwa wari wanyoherejweho ndawusenya ndawushwanyaguza ndawutwitse mu izina rya Yesu Kristo umutwe w'ababisha wateguriwe umugabo wanjye wateguriwe abana banjye ndarebosakataraho ndawusenya izina rya Yesu ukinjira mu isi y'umwuka ugaca imitwe yabo babisha nimvuga umutwe w'ababisha n'agatsiko bivuga ngo uyu mwaka mu gihe we wari uri guserebura Christmas na Noheli mu gihe wari uri hariya satani we yarimo araforuma agatsiko yarimo araforuma umutwe ari gutoza hari intungabo ari gutoza rero kugira ngo utangire uyu mwaka uri shuwa kwinda yawe uzayibyara ni ukuhangana ntabwo uzabishobora ejo nababwiye ngo birasaba kwiyeza kugira ngo usimbuke birasaba gushaka Imana gushaka Imana kugira ngo iguhe imbaraga zo guhangana n'uyu mutwe ni udutsiko dutozwa hari igihe atoza ikintu cyitwa uburwayi ukaburwaza umwaka aratoza agatoza igihombo ugendera ngo n'amezi ngo bitagenda akagukubita igihombo kizagusohora muri business aratoza agatoza agatoza ingabo kuburyo ejo bundi bazakora inama yo kuvugurura ugasanga urirukanwa atoza ingabo aratoza aho agatorezaho umugabo ashakira kuburyo agera mu kwa gatandatu ntacyo afite aratoza ni ibihe by'abana bo kwiga agatoza ingabo zijya ku bana bawe ku ishuri umwana ukamwohereza wibagaguye na Minervare akavayo ntacyo akuzaniye kumbi wowe warashatse Minervare akajya gutoza ingabo zihuma ubwonko bw'umwana hagira icyo abona Satani agahaguruka agatoza ingabo zinjiza imyiryane mu rugo mukaryana ntimutekereze ku iterambere ntimutekereze ku rukundo mukaryana muka umwe akareba hirya undi akareba hino mukazajya kongera gukundana ngo mwiyunze amezi anashize ngo amezi atanu ashize mukiyunga igihe cyo kwiyubaka kirangiye mukiyunga umwana yaramaze kupfa mugasabana imbabazi ariko isezerano ryaragiye kera mukongera mukagenda akaba ari gutegura izindi ngabo azabatega mu kwa mbere ashingiye ko ngo ntibimeze neza ashingiye ko ngo akazi ubu ni gakeya ashingiye ko ibintu ntibiri kugenda ashingiye ku bintu byinshi mukarangiza ibindi bihembwe muri kugenda ariko umwana yaravuye mu kera isezerano ryarasigaye kera haleluya leto sakata la koti kalabo lebondorobo ukuzi umugore arwana n'urugamba ku mezi atatu yayarenga tiyo ndirabaho niko no mu isi y'umwuka
turwana no kugira ngo isezerano ryacu ririndwe ririndwe muri ayo meza aranyerera ngo ivuyemo yakwambara ibidakwiriye ngo ivuyemo yarya ibidakwiriye ngo ivuyemo yaterura ibido ngo ivuyemo bamukubita urushyi ngo ivuyemo bamurakaza ngo ivuyemo he ugasanga kwa muganga ahubwo ngo twarareke umutwe wakurya iruka kwa muganga wanywa paracetamol ivuyemo vuga ngo kuva ku kwezi kwa mbere ugisama kugeza ku mezi atatu cyangwa ne ibihiga iyo nda biba ari byinshi cyane ibihiga gukuramo inda biba ari byinshi ndashaka nkwibutse ngo no mwisimuka niko bimeze ibihiga isezerano ni byinshi ibihiga kutaryinjiramo ni byinshi bariyeri satana bashyizeho ni nyinshi hakuno uzazinesha nuko winjira mu isi y'umwuka winjira mu isi y'umwuka haleluya usanga umudamu wamubwira bati urya imbuto cyane ntukore imirimo ivunanye ntubigenze gutya kugira ngo bagerageze kwirinda ibanza ifatike nawe rero nta kindi Imana igusaba nuko umenya ko ugomba kurwana mu isi y'umwuka iyo bavuga izo mbuto ni ukugira ngo ba n'intambara bari kurwana kugira ngo uriya mwana kure bamurwanire intambara ntibazane ibiremere ntibazane iki kugira ngo umwana abanze afatike ariko ndashaka nkubwira ngo mwene data turi kumwe mwuka wera nganiriza uyu mwuka yarambwiye ngo niho benshi bapfira niho benshi bapfira izo bariyeri ziragenda zikaba abana nyinshi kubera ko satani aba yarazishinga aravuga ngo rero ni wowe mana yonyine impa gusimbuka inkiki z'umutwe wababisha hari mana yonyine iguha izo mbaraga birakwiriye gushaka imana ikagufasha gusimbuka Yehova niwe mbaraga zawe akagufasha gusimbuka iyo nkike akagufasha gusimbuka frontier akagufasha gusimbuka iyo barrier akagufasha gusimbuka mu izina rya Yesu haleluya mu izina rya Yesu akagufasha gusimbuka ngo mu kwa mbere wukwe ntibwaba paka ngo buzabiyo mu kwa mbere ibintu ntibiharangura paka bizabiyo iki gihembwa akakibatiza akagisigira wabwira umuntu uti kudashaka ati aya mezi baba baragabanyije abakozi wabwira umuntu uti se ko uta aya mezi ntabwo ari meza ukagendera muri iyo revu ko tajya gusenga ataya ba stock mfite irahagije ukazajya kurwana n'abadayimoni nabo baramaze kurunda stock ariko nta munsi nta Christmas iri mu ijuru nta noheli iriyo nta munani buriyo misi mu ijuru irasa satani uko arwana uyu munsi n'ejo ni kaza ubwo ni ubucakura bw'abazimu ubwo ni ubucakura bw'abadayimoni menya ko ugomba kurwana ugomba guhaguruka ugakwanyaguza ugasenya umutwe w'ababisha wahagurukira ubyaro rwawe uruvuga mu mazina mu izina rya Yesu ugasenya umutwe w'ababisha woherejwe mu kazi kawe ugasenya umutwe w'ababisha woherejwe mu rugo rwawe ugasenya umutwe w'ababisha woherejwe ku mugabo wawe ugasenya umutwe w'ababisha mu izina rya Yesu ukoherezaho umuriro ukawoherezaho amabombe ukawoherezaho amasasu ukawoherezaho amakatusha ukawoherezaho ibisazo ukawoherezaho uwo mutwe woherejwe muri bene wanyu woherejwe kwa nyoko cyangwa kwa so umutwe wababisha woherejwe mu izina rya Yesu ni hahandi uzajya kureba ureba muri arameza amafaranga ukoreye ngo hari indwara abanduye ijye kuzagaragara mu kwa gatandatu udufaranga twose wakoreye turangize uyivuza babaho icyo gihembwe nikivaho birukana abakozi birukana iki umutwe w'ababisha wahaguruke woherezi
wohereza umuriro ku mutwe w'ababisha wahagurukiye business yawe, aho satani yakoze udutsiko, aho satani yakoze batayo, aho satani yashinze batayo, batayo ay ujye usenga agashinga batayo kubana, senya umutwe w'ababisha. Ujye usenga agashinga batayo ku mugabo, senya uwo mutwe w'ababisha. Ujye usenga agashira batayo kuri business, senya uwo mutwe w'ababisha. Ujye usenga agashira batayo mu ngendo zawe, senya uwo mutwe w'ababisha mu izina rya Yesu Kristo. Agahagurutse igitero cy'ababisha mu kazi ukoramo, mu bantu mukorana, agatozamo ingabo, agatoza wazajya kubona ukabona aho mukorana baraguhindutse, aho mucuruzanya baraguhindutse, abana wabyaye baraguhindutse, umugabo araguhindutse, umugore araguhindutse. Mwararangijenye umwaka muri gushima mu rusengero, mwararangizanye umwaka mutanga ibitambo, mwararangizanye umwaka muririmba muhimbaza, ariko wajya kubona ukabona baraguhindutse, ukabona ibintu bibaye bibi, warangiza ukababara umwaka, ukazajya gusenga ibintu byararengeranye, ukazajya gusenga agahinda karabaye kenshi, ukazajya gusenga umutima ugiye guturika, ukazajya gusenga wuzuye amarira, ukazajya gusenga utabona icyo uvuga, ukazajya gusenga wumva nta kuntu wabigenza. Kubera iki? Byakubanye byinshi, satani yabirunze, yubatse inkike guhera mu kwa mbere, mu gihe wari uri muri pose werubakaga, aho bizakugwiraho bikagushwanya gusa, aho bizakugwiraho bikagusiga utavuze udafite icyo uvuga, aho bizakugwiraho bikakwanika, aho bizakugwiraho kumva wasandara, wakwiruka, wahunga, wava mu gakiza, wava mu by'Imana. Kubera iki? Ntiwasenye kera. Tangira usenye, tangira usenye izo nkike, senya inkike z'uburwayi, senya inkike aho yaforomye igitero cy'uburwayi, aho yaforomye igitero cy'ubwambuzi mu izina rya Yesu. Reka nkubwire, abantu benshi bazi kujya gusenga ngo akazi kabuze, reka njye gusaba akazi, ariko ntusenya ikizatuma kagenda. Ngo tangira uwinjire mu isi y'umwuka, umenye ko satani adatuza aforuma. Tangira usenye, usenye ngo abari gutoza. Kubera iki? Igihe wasenge na Imana yari kugutoza, ibyo wanyuzemo na Imana yari kugutoza, zinduka tuzindukanamo, Imana yari kugutozaga. Injira mu isi y'umwuka, izo ngabo zibone, uwo mutwe w'ababisha ubone, nurangiza uwuminjiremo umuriro, nurangiza uwuminjiremo faya, nurangiza uwushwanyaguze mu izina rya Yesu, uwutatanye. Ariko ndashaka ko ubirebera mu mwuka uriho urabaca imitwe, ubacagagura imitwe, ubirebera mu mwuka uriho urababagagura, ubirebera mu mwuka uriho uraba oredozeketerebo. Imagine ko tangira winjire mu isi y'umwuka, wumve ko yatoje abazatera abana bawe ibinyendaro, wumve ko yatoje indaya zizagutwarira umugabo, wumve ko yatoje umutwe w'ababisha uzagusenyera urugo, wumve ko yatoje ibizatwara abana bawe mu bugegera, wumve ko yatoje ibizahindura bosi wawe, wumve ko yatoje abazaza kukwiba muri business, wumve ko yatoje abazaguteranya n'igihugu, wumve ko yatoje abazakwambura, wumve ko yatoje abo bose yatoje. Injira impande n'impande, usenye iyo mitwe, tangira uyisenye mu izina rya Yesu, uyisenye mu izina rya Yesu, uyisenye. Niba hari ibintu wanyuzemo bikakubabaza, ushobora kuba waranyuze mu magambo akakubabaza, n'ubundi wabatojeje ntaho yagiye, kiriya waragishwanyaguje cyangwa barakigufashije, hari ikindi ari gutegura, tangira usenye. Ndasenye umutwe w'amagambo. Niba waranyuze mu bushomeri, niba haleluya, senya umutwe w'ababisha, injira mu mutwe w'ababisha. Haleluya. Ntubona ko navuganye n'Imana kandi ndayizeye? Iyo navuganye nayo ndayizeye, iyo navuganye nayo ndayizeye. Nizeye ku kwezi kwa gatatu tuzaba dufite ikibanza, uko kizaba kingana kose itangira y'aho tugomba kuba turi gutegura kwicara. Ndabizi ko hari igitero,
hari ibitero hari imitwe yababisha satana ari gutegura inyura kuri kote yanjye inyura kuri kote yawe ifunga business yawe ifunga kazi kawe igufunga umutima wawe idanangira umutima wawe ituma utabyumva abandi batabyumva ntabwo akazi ari akabandi nakanje nako gusenga mu izina rya Yesu nkashinganisha ibyawe nkasenya ibya urwo nurugero nguhaye Haleluya uru rugamba rugomba kurangira arukomba muri kiye nkabwira ngo dore hahantu nga uru rugamba ngomba gusenga mu gitondo sa sitana n'ijoro ngomba gusenga nkajya mu majyepfo nkajya mu majyaruguru burasirazuba birengerazuba uru rugamba ngomba kurwinjiramo nkinjira muri business yawe nkashwanyaguza ikintu cyose kigomba gusenyera business nkinjira mu rugo rwawe nkirukana indwara mu nzu yawe kuko ni indwara niziza ntacyo ntiwatera second chance ministry wayizamura gutese kandi nawe ibibazo byakugarije ni ukuvuga ngo ibyo wifuza gukora biba ari byiza ariko satana agateza impamvu zose zituma utabikora nizo zankiki agenda ashyiraho niba uvuga uti njyewe nzatanga wenda igihumbi cy'idolari satana agahita azana inkiki ku kazi bakakumanura ku kazi bakakwirukana abana bakarwara ku ishuri bakarwara ibigeragezo bikaza umugabo mugashwana ku buryo nawe ubwawe wireba nk'igihumbi cy'idolari niba uvuze ngo nzatanga amadolari ijana ubwo ukaba utangije urugamba rero uwo kurwana ni njye uwo kurwana ni wowe kuko nawe kubikora uzabiboneraho umugisha imana yarambwiye ngo izahoza amarira hari icyo imana izakora ku bantu tuzubaka ubwami bwayo nayo izatwubaka kandi tuzaba twubakitse satana akagenda ashyiraho inkike inkike z'ubukene inkike z'ibibazo inkike z'uburwayi inkike z'ibyorezo inkike z'amarira inkike z'amaganya inkike kugira ngo umurimo w'imana utagira gute utakoreka kuko azi ibanga rihishe mu murimo w'imana azi abantu babohokera mu murimo w'imana azi abantu bazakizwa azi abantu bazabohoka azi imitima izaseka azi abantu bazanezerwa azi abantu bazambara azi abantu bazaruhuka we ahita areba akareba ibihumbi n'ibihumbi bizabonera andi mahirwe muri second chance agatangira gutera buri muntu wese wahagurukiye kugira icyo akora uko ni kashyiraho inkike ukazashiduka uvuze ngo nzabikora mu mezi atatu natanata akagera ntacyo ugezeho ugasanga umugisha wawe niba ariho wari ufungiye urangije utawubonye aha ndavuga muri second chance no mu yindi ministry cyangwa mu yindi church hari abantu bahize imihigo mu myaka itambutse batigeze bahigura nyamara atari uko banze guhigura ahubwo igihe cyo guhigura haza ibibazo biruta ibyo bafite haza agahinda karuta ko bari bafite Bibiri tubwira umugabo witwa Yefuta wahize haza umukobwa we yuzuye agahinda gakomeye iyo uriya mukobwa ataba umunyembaraga Yefuta yari ahahirimiye Mana iturengere cyane kandi Imana iduhe imbaraga haleluya ugahiga uti njye nzajya muri Isirayeli kuko azi umugisha uzakurayo agatangira gufunga inzira ugahiga ngo njye ngiye kwambika impfubyi kuko azi umugisha uzakura agatangira gufunga inkike ukabivuga muri wowe ukabigambirira uti uyu mwaka nzashyigikira umushumba wanjye wenda aho usengera agatangira kuko azi umugisha wahuri kuvuga ngo uyu mwaka nzakora urugendo njye gutabara barushye agatangira gushyiraho inkike kuko azi ko ariho tangiriro ry'ibisubizo hari ijambo riravuga rero ngo ni wowe Uwiteka ni wowe Mana impa gusimbuka haledezelevo aka kantu ndashaka ukumve ntabwo ari ukubishwa n'ukubisimbuka leva bivuga ngo ibi bintu haraya leke tupa la grebo nizambaraga nk'izikizu ni wa mwuka nk'ukizu iyo uri kwegera Imana kubera ko yabonye wahagurukiye gusenga hari imbaraga Imana iguha hari ibintu simbuka utanyuramo ahubwo usimbuka utarwana nabyo ahubwo usimbuka kuko Imana iratuza izi ko ushobora kurwana nabyo bikakujengeza ikaguha imbaraga zo kubisimbuka ni wowe umpa imbaraga zo gusimbuka izo nkike bishaka kuvuga ndashaka akantu kumve utari umunyembaraga iyi nkike ntuyisimbuka ijambo ni ukuri niko ryavuze ngo ni Imana ni wowe Mana umpa imbaraga ni wowe Mana umpa
mwana mwaka mushoboze gusimbuka vuga ngo iyo utihisha mu mana ntuyisimbuka niyo mpamvu abantu hari ahantu bahora bati ni karande ni karande ni karande ukazishwanyaguza ukazisenyuka ya utariko ntuhasimbuka ukazisenyera mu mubiri urajya ariko reka nkubwire cyangwa se ukazisenya zaramaze kugara ugasanga ubusambanye mu nzu mwaka umwe ibiri cumi mirongo itatu aho hantu wananiwe kuhasimbuka igihe cyose ufatanye umugabo unumu cyangwa umugore wawe bihora bisubiza inyuma urugo rwanyu bihora bisubiza inyuma umubano wanyu ugasanga wananiwe gusimbuka urugo rwananiwe gusimbuka rwananiwe gusimbuka hari igihe kigera business ikahagarara neza ikindi gihe ikajya aho hantu mukananirwa kuhasimbuka kuko inkike ikomeye satani yubatse mu kwambe ni wowe mana mwene data turi kumwe ukeneye imbaraga utigeze ubona ukeneye amasengesho utigeze usenga ukeneye gushaka imana va muri narasenze mirongo ine krisimasi yose va muri mu kwa cumi na rimwe umusengero ibyo warwanaga nabyo ubu hari ibindi bishya wasamye hari iyindi viziyo wasamye hari irindi terambere wasamye hari irindi yerekwa rishya wasamye hari urundi rwego rwamaze gusama nutarusigasira biravamo bikeneye izindi mbaraga niyo mpamvu babwira umugore ngo nywa amazi menshi bakamubwira ngo rya imbuto nyinshi bakamubwira ngo rya imboga nyinshi ugasanga hari ibintu bamubwira gukora cyane bakamubwira ngo ryama cyane leze telebo naenda kubwira ngo senga cyane shaka imana cyane iragusimbutsa hari ibintu iri gusimbutse hari inkike hari umutwe w'ababisha hari umutwe wateguwe apana kenyege muzuri wateguwe bya sawa umutwe satani yateguye uzavuga utuyu uzadanangira ku buryo ahantu atazahasimbuka mwaka nubwo uzarangira urangire ibibazo bikiri bya bindi urangire amarira akiri yayandi urangire agahinda kikakandi urangire urugo indura akiri induru urangire ubukene bukiri ubukene urangire ibibazo bikiri ibibazo urangire ubushomeri ari ubushomeri urangire inzu yananiranye yarananiranye aha tere gele gele bo jambo ry'imana ivuga ngo nkura mu bwiza nshyira mu bundi birakwiriye ko wisunga ku mana ikura mu bwiza ishyira mu bundi ubundi ikagusimbutsa izo nkike ikagusimbutsa izo nkike ikaguha imbaraga zo gushwanyaguza uwo mutwe w'ababisha imana iguha umugisha imana iguha umugisha sekendi cyanse mube babiri batatu dukore birenze uko twigeze gukora dukore uko twigeze gukora dukore birenze uko twakoze tuvuge ubutumwa birenze uko twabuvuze twamamaze kirisitu birenze uko twamamaze narababwiye ngo uyu mwaka tureke kuvuga yesu ahubwo tugaragaze yesu tugaragaze yesu haleluya njye mfite ikaramu ni kwandika ndashaka umugore cyangwa umugabo umwe vuga uti ndahagurukanye nawe njye mu mezi atatu nzaba ntanze iki mva nkwandike mufashe gusenga tuge mu mezi atatu ushobora kuvuga mu mezi atatu nzaba ntanze igihumbi cy'idorari mu mezi atatu nzaba ntanze iki mu mezi atatu nzaba nkoze icyo nzi ko yavuganye nanjye itabeshya hari ibihumbi birindwi bitarapfukamira bayari ntazi umugabane biriho ntazi aho bari ntazi aho baherereye sinzi niba ari wowe ndi kuvugana nawe ariko hari umuntu ntaramenya nshobora no kuba ari umwe gusa uzavuga uti kibaze nyishyure ndi ku iyo navuganye nayo ntibeshya yambwiye ko ukwezi kwa kane tuzakwinjiramo dufite ikibanza bivuga ngo mu kwa gatatu nzahagara uko ni ukuri nabitwise mu kwezi kwa cyenda murabizi mu kwa gatatu iyo navuganye nayo nzahasimbuka nzaza mbereke inyandiko leta ikodo sinzi aho igisubizo kiri wasanga uwo ndi kubwira ari wowe ni wowe icyo nzi ni uko
ufite uwo mutima abimbwire gusa ambwire ati njye mu mezi atatu nzakora iki ubundi akazi nakanjye nsenge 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 nta dayimoni izakunyaga umugisha Imana ibaha umugisha kandi Imana ibagirire neza haleluya muri zinduko harura inzira ndabizi ko tuzagenda duharura kandi uko mwuka wera yabinyoboye hamwe no gusenga ndaje nzagenda ntangaza igihe umva ko tugiye gukora amasengesho special tuvuga ngo noneho ntabwo tuzahura mu gitondo tubitangaze tukiri kiriya cyumweru ni saa cyenda z'ijoro kiriya cyumweru ni saa sita dusengana n'umwe dusengana babiri saa cyenda z'ijoro ubwo ndi kuvuga amasaha yaha mu Rwanda ubwo ninjya nyatangaza uzajya umenya igihe wowe tuvuge tuzasenga saa cyenda z'amanywa tuzasenga saa munani z'amanywa nzi ko tugiye gusagashaga Imana nzi ko tugiye gukabakaba Imana kandi turayibona vuga ngo nzayibona vuga ngo uyu mwaka ninjye nayo amahirwe yanjye yose ninjye nayo Imana ibahe umugisha kandi bagire neza shalom shalom